Nongeye kubasuhuza cyane bakunzi ba Star Sabar TV. Ibi muri kubona akaba ari impanuka yabereye rwagati mu muhanda, umuhanda uturuka Nyabugogo werekeza mu Gatsata. Gicumbi ndakeka muri kubona akaba ari moto rero ebyiri zagonganye zakutanyemo hagati, aho imwe yari igiye kwambuka ijya Nyabugogo, indi nayo iri kuva Nyabugogo ijya mu Gatsata. Zahita zikubitana zose, izi moto zari zihetse abagenzi. Ni ukuvuga ngo rero muri ano masaha iyi mpanuka ibaye, ibaye mu masaha y'igice z'ijoro nibwo tuhageze. Dore umva ukuntu byagenze. Nk'uko mubyumva rero murumva ukuntu byagenze, gusa ntabwo ubwabo bombi barimo barabasha kumvikana hagati y'aba bamotari bagonganye uko ari babiri, urabona n'umumotari ko akaguru rwose kagiye gucikaho rwose, ariko aracyashyushye cyane ntabwo arimo arabasha kumva ibintu.